Ça va. Chiri muneza. Turi kumwe nawe. Amazina ndetse natubwire n'inshingano ufite hano ku kigo. Amazina nitwa Niyonzima Evariste, ndi umwe mu barezi barera kuri iri shuri rya Rwabutazi Primary School. Nawe iwanyu ni hafi Rwabutazi? Yego, ni hafi iwacu, ni hafi ahangaha muri Gahara. Turi kumwe turaganira ngo turi kumwe n'urubyiruko, aba banyeshuri muyoboye, nawe uhagarariye abarimu. Yego. Tugaruke gato, iki ni ikigo kiri prive mu bana n'aba bana b'abanyeshuri mu bijyanye n'amasomo, bihagaze bite, baratsinda? Abana baratsinda ugereranije n'ibindi bigo cyangwa n'ubundi buryo tuba twarabakiye bimeze ko baba baravuye ku bindi bigo bya leta bakaza noneho tukagerageza guhindura amarevo yabo tukabageza ku yandi marevo, baratsinda cyane nta kibazo gihari rwose. Ariko ugendeye ko wabona, urabona mufite icyerekezo ko uyu mwaka wa gatandatu bafite mufitemo bazakora batsinde neza? Abana dufite bose bagomba gutsinda ikizamini cya leta. Kubera iki? Bose ko urugero tubagejejeho ni urugero tubona rufatika cyane, dufite icyizere gihagije rwose gishoboka ko bose bagomba gutsinda ikizamini cya leta. Bose bagomba gutsinda. Reka tugaruke cyane mu bijyanye no kwibuka, twiyubaka nk'urubyiruko, ariko aba bana b'urubyiruko mubafasha gute cyane cyane mu rwego rwo kugira ngo batere intambwe bajye imbere? Ndavuga mu bijyanye n'amasomo, kwiga buri munsi, gukoresha imbaraga zabo, ubumenyi mubahaye, ariko no hanze mu rugo bakabyara, bagatanga umusaruro cyane cyane mu rwego rwo kwiyubaka nabo ubwabo biteza imbere. Yego, ni ukuvuga ubundi imyigishirize yacu ubu ngubu duha abana ubumenyingiro bimwe bashobora gukora ku ishuri, ariko bagera no mu buzima busanzwe, mu gihe waba mu miryango wabo ugashobora kubishyira mu bikorwa. Tuvuge niba umwana umwigishije uburyo bwo korora amatungo magufi, uyu mwana agera iwabo agashaka uburyo bwose bushoboka bwo kuba ashobora kubona agatungo gaciriritse nawe akaba yakorora, bityo ugasanga ibyo yiga kubishyira mu bikorwa biramufasha mu buryo bwo kwiyubaka. Abarimo nk'abana mufite hano, uvuga uti mu rugo abenshi tubara bafite, ni urubyiruko rumaze kuzamuka ku rwego rwiza cyane, tuvuga tuti banafite n'amatungo mu rugo, baroroye kandi binabafasha mu bijyanye cyane cyane n'ubuzima busanzwe. Abana dufite tugerageza no kubasura cyane no mu ngo iwabo, cyane ko biri no mu nshingano zacu, mu buryo bwo kugira ngo turebe ko ibyo tubigisha, amasomo tubaha ku ishuri n'ibyo bakora mu miryango iwabo bijya bihura. Turagerageza kubasura, abantu bamwe baroroye, usanga bafite inkoko, abandi amahene, usanga ari abana bari ku rugero rwiza, bagerageza cyane gushyira mu bikorwa ibyo biga byose. Ariko ku bijyanye n'iki kintu, reka tugaruke gato, niki wabwira urubyiruko ariko twumva mwe tumufitiye ako kantu, ngira ngo nari nkundira nzaza dutemberane n'abo bana turebe aho baba batuye, woroye ufite utwo tuntu dutandukanye, icyo wabwira urubyiruko dore ko turi mu cyaro kandi duho duherereye, ariko hari abashobora kuba bafite abana, hari ababyeyi hatekereza ko umwana ashobora korora ihene, ashobora kwiharika kugira ngo agire icyo afasha mu bijyanye n'iterambere rye ry'ejo hazaza? Ni ukuvuga buriya urebye ikibitera usanga ari n'imyumvire iri hasi y'ababyeyi, ugasanga nawe ubwabo ntibabyumva neza, ariko iyo umwana amaze gutera intambwe, twebwe dufite uburyo dukorana n'imiryango cyangwa n'abantu duturanye hafi aha ngaha, uburyo abana ba hano biga, urabona ibigo bya private akenshi ababyeyi batinya kubireramo kubera uburyo bishyura amafaranga, ubushobozi buke, ariko twebwe hano n'aba bana badafite ubushobozi bantu hano dufite abana biga batishyura, tutajya twishyuza bitewe n'uko twabonye twageze twashyira imiryango, uko twabonye mu buryo bwo kubafasha mu buryo kugira ngo n'ubuzima bwabo mu buryo busanzwe buzamuke cyane. Rero ababyeyi bari hafi aha ngaha duhora tubagira inama cyane, turabaganiriza mu biganiro bigiye bitandukanye, turabasura, hanyuma tukabakangurira uburyo ki bagomba gushyira abana mu mashuri, mu buryo bwo kugira ngo umwana naza tukamuha bwa bumenyingiro agere no mu buzima busanzwe, abone uko yiyadaputa, abone ko yiteza imbere mu buzima busanzwe, yigire mbese mu yandi magambo. Abivuze ngo harimo impinduka cyane rwose. Murakoze cyane. Murakoze nabi.